Korali Jehova Jire baragira bati akiri humure. Muri iyi ndirimbo bararirimba bati dufite byinshi byo kuvuga, dufite byinshi byo gushima. Yesu we, warakoze, umutima wawe rwose uragutse, twese dukwirwamo. Baragira bati ubwo yazaga kudusura yaje ari umushyitsi ukenewe. Icyo gihe cyari kibi, cyari igihe cy'amakuba, ibikomere bikiri bibisi. Yaje afite igiseke cyuzuye ihumure, cyari kirimo gukomera ndetse no kubaho. Yegeranya izo mpfubyi zose araziganiriza, yegeranya n'abapfakazi arabahumuriza. Ese ninde wari bumuhoze uriya mubyeyi ko yababaye? Ubuhamya bwe bugira buti ubwo yari yihishe, yari kumwe n'abana be, bari bafite inzara. Umwana umwe aramubwira ati mbe mawe, inzara kigiye kunyica. Arababwira ati bana banjye, musigare hano mucecetse, uriya muturanyi twarabanaga, reka mbasabire ibyo kurya. Agarutse abona barabashoreye, abona babaroshye mu mazi, wabaye umunsi w'umwijima. Nubwo bitari byoroshye kwakira gukomera, Imana yaragushoboje urakomera. Ongera wakire ihumure, ongera wakire kubaho n'ubuzima. Barakomeza bati mana we, mana we, wahagaze ahakomeye ubwo imfubyi zari zuzuye mu gihugu zibabaye. Buri wese yibazaga ukuntu zizamera, uwazirebaga yaravugaga ati izi mfubyi zizaba izande. Ariko Imana irakomeye, ubu babonye wese aratanga ati mbese uyu ni wa mwana? Wa mwana yarakuze kandi yariyubatse, wa mwana yarashibutse, yabaye umugabo, yakomejwe amaboko agwiza imbaraga, yabonye umugisha ku buntu bw'Imana. Ni ukuri rero akira ihumure, akira gukomera, akira kubaho, akira kubana n'Imana. Uwiteka guhire muri byose.